Yo neza badukurikiye kuri Precision TV, njye nitwa Dezo Steak, turi mu kiganiro The Rwandans Abroad, aho turi kumwe n'umutumirwa hano muri studio uri buze kutwibwira nk'uko mumubona kuri Swaga, with the good glasses, ndi kumwe nanone Bahari, glasses zawe nazo zirangica cyane. Yeah, urabizi ko zikunda, you upgrade from the smallest to the biggest. Yeah, thank you. Yeah. Tugiye kuganira n'umutumirwa wacu muri studio, ariko ndumva watangira wibwira abakurikiye Precision TV n'abanyarwanda diaspora bari mu Rwanda n'ahandi hose adukikije, Alpha, who are you? Utangira utwibwira. Yeah, well, nitwa Alpha Rwirangira, ariko izina ry'ubuhanzi ni Alpha, kandi akaba n'izina ryanjye bwite. Nkaba mu by'ukuri ndi umuhanzi of course nyarwanda, n'umuhanzi East Africa, ndi umuhanzi w'umunyafurika, ndi umuhanzi uhagarariye cyangwa se uri mu muryango w'abahanzi ku isi, reka tuvuge gutyo, kuko niyo umuryango, niyo mpamvu twese twita umuhanzi, ariko tugira amazina atandukanye, ariko twese dufashijwe na backbone yo kuba turi abahanzi mu byo dukora. Well, nkaba ntuye muri Los Angeles, California, nkaba nishimye cyane ku butumire n'icyizere mwampaye no kuwapresha na akazi dukora n'amasaha tuba twashizemo n'imbaraga tuba twashizemo, mukabibona mukahita mubi appreciatinga. Ariko nanone ndashimira Precision Media, nakoranye n'abantu benshi batandukanye, ariko Precision Media iri profession, from negotiation kugera kuri payment, kugera contract, kugera kuri organization za event, kugeza n'ubu ngubu protocol, buri kintu cyose cyagenze neza, kandi nashimira cyane bakomereza aho ngaho. Dufite nk'abandi nkamwe batandatu ndumva media ya diaspora yagera kure cyane. Bahari, ndazi neza ko ufite ikibazo wari urimo kigukira igitaha, urabizi ko hano twagiye tumupromisinga kenshi tumubwira ko we are serious, Austin Alpha nashaka kumenya wayibonye gute, uno mujyi muri Texas wabonye gute, kandi nka Texas wayibayemo. Well, nagize amahirwe ya kicara none ndo iyi ni opportunity cyangwa se ni chance Precision Media yashoboye kuma kuza muri Austin kora bwa mbere imaje, nubwo nari ndi hafi mu masaha abiri ariko kubera akazi n'izindi mpamvu nyinshi zitandukanye zitashobora kuba zanyemera kuba naza, ariko finally nahageze Austin, ni heza cyane, abantu bari barasabana, of course ni community y'abantu bakeya ariko ubona bafitanye urukundo, bari hamwe bari kumwe. Okay, so let's get to work. Tuvuge noneho ku gitaramo cyabaye ejo, December the 31st, which ari the 1st of January 2017. Iki gitaramo ni igitaramo cyari cyiteguwe, ni igitaramo abanyarwanda, abantu batandukanye muri East Africa rwose bumvaga bafite kumenya. The main artist harimo, nubwo hari harimo n'abandi ba artist bakomeye nka ba Muchoma, abandi ba Juice n'abandi bagiye batandukanye bo mu gihugu cya Kenya, ariko Alpha ni wowe wari umuntu rwose usa naho wari utegerejwe cyane, nubwo n'igihe wageraga kuri stage abantu rwose wabonye ko bahagurutse baracangamuka, wowe ku bwawe wabyakiriye gute nko mu mujyi wa mbere, nk'ubwa mbere wari ugeze muri uyu mujyi wa Austin, wowe wabyakiriye gute? Well, nabyakiriye neza cyane, nta kintu gishimisha buriya nko kuza gukora akazi, ndabimenyera mbisubireho, iyo turimo gukora ibintu backstage cyangwa se behind the scene, indirimbo tuvuge nka ya Mungu n'urugero, yo gusohoka wabize ibyuya, harimo stress, harimo amafaranga invested, harimo ibiki, ariko ntabwo uzi ngo neza aya mafaranga uzagarura gute, ese abafana bazakira gute iyo ndirimbo. So iyo ukoze rero indirimbo ukabona abantu waza ukana barakwishimiye, baraje barahagurutse barishimanye nawe, ni ukuvuga ngo ya majoro uba urara n'amafaranga uba uspendinga, ari ukuntu wumva umusaruro w'ibyo wakoze n'imbaraga washizemo. So niyo mpamvu njye nubaha abafana aho bava bakagera, abandi bambera abagabo nko kuri Facebook na Instagram, nabo sinenda basubiza,
ngageza kuvugana nabo ko nshoboye si bose ariko iyo umuntu aje nkaba mfite nk'umwanya ndabikora so abafana n'abantu njye mbita ba boss n'aba boss bandi iyo mbonye boss yishimye kuko akazi nkoze nanye ndameze njyewe ndi bwivande cyane kuri Alpha ku bijyanye na personal indirimbo ze zisanzwe nibande no ku ndirimbo nshyashya yitwa ya Mungu hari abafana twaganiriye abafana bagenda bambaza uje kubwira Alpha turirimba indirimbo kuko abenshi bakuzi mu kwigana indirimbo z'abantu hari indirimbo ririmbye ejo yitwa Sinamakosa Eva ubundi ndashaka kumenya Alpha impano kuririmba indirimbo zawe no kuzira indirimbo kwa interpretation niki kikubamo cyane kuko nabonye abantu benshi bugo bakunda zira ndirimbo washa kuririmba hari abakobwa babimbajije cyane bafite arefa turimbe zino ndirimbo zo muri Taska Ewa I was very excited urabona now I launched Janice now I introduced to the industry through Taska Project Fame abantu muri Taska Project Fame nako bambonaga ndirimba indirimbo zanjye ubuhanga rero bashoko barabonye babonye muri covers z'indirimbo kubana nazikoraga neza maybe nk'abanyirazo cyangwa se wenda nazikoraga birenzeho bitewe n'umufana we akyumva but nani yo mpamvu akenshi nkunda kubigarukaho nkaziririmba kubera yuko ubugarura memoire nziza z'abantu baba barabitse muri mind yabo kubera igihe cya mbere baba barakundiyeho so niyo mpamvu ubona iyo nyigaruye abantu barishima kuko ahita yibuka cya gihe exact yari afite njye gutsinda cyangwa avuga ati umuntu wacu so iyo ubiririmbye n'indirimbo tekereza indirimbo mwamwarumishije kera mu kiri abantu iyo yumvishije ubu ngubu hari akantu k'akamemwari kaza keza indirimbo uva kera zirirenaisi yacu every time menyo nk'iyo ndirimbo rero urumva njyewe kenshi iyo nyita nibuka utunini twinshi ku buryo niba umuntu yaperfomize nyire bwite nakwishima aho naba mpagaze sinahaguruka aho naba nicaye nahaguruka so natinze rero mu bintu byinshi mu by'ukuri yes abafana bakunda indirimbo yo ninterpreta indirimbo z'abandi ariko nifuza yuko nanone bakunda izanjye cyane kugira ngo duteze imbere umuhanzi muteze imbere wanyu umuhanzi wanyu imbere kuririmba abandi ni byiza tuba tubapureshije ibyo baba barakoze kandi gushima undi muntu icyo yakoze ni byiza kuko tubibonaramo umugisha bahati ngo afite ikindi kibazo ashaka kukubaza kijyanye na muzika cyangwa se indirimbo nyarwanda wenda si nkimubarize comparison cyangwa se igereranya riri hagati y'abanyarwanda bacu baje hano muri Amerika n'abari hariya kuri tele cyangwa se bari mu Rwanda ese bihagaze bite muricaye muri gukora uri muri studio se cyangwa se wibereye mu masomo se bimeze gute kuko mu Rwanda barakora cyane ese nta mpungenge mushobora kugira z'uko bashobora mushobora gushiduka muri hasi ugasanga wenda murazimye mwebwe mubitekerezaho iki ni izihe mbaraga mukoresha kugira ngo iki kintu kigaragare yuko na diaspora iri hanze y'abahanzi ikora ni iki mubivugaho cyangwa se nk'umuhanzi wowe ubikora wagisubiza nta kibazo well murebye umuziki nyarwanda igihe watangiye igihe kirekire kugeza n'ubu ngubu urimo urakura mu buryo bwirukanka cyane muri ino minsi hasigaye hari ibindi bintu byajemo noneho bya kuvuga ngo diaspora baje muri diaspora mu Rwanda harimo akantu kameze nk'aga competition ariko keza atari kabi keza ntabwo urumva ari competition yo kuvuga ngo muzimye
uyu muzamu cyangwa uyu muzamu you're right yeah ariko ni makumbi uvuga ngo Ben Yasoidi umuntu umurwa nahita yumva agize akamukishyaka akore yindi nawe Alpha yakoze iki umuntu umurwa nawe akore okay natwe naturanga tuduti bakoze ibiti bakoze ibiki simvuga wenda nibyo ntekereza simvuga ko wenda ariko batekereza ubwo ngo musagira opinion yiwe ariko ngiye niko view nibona ako ka competition rero karimo karazamura umuziki w'u Rwanda indi level ya ndabibona this is very good ariko nanone abahanzi bo muri diaspora kuko aribo bambaje abandi ntibabyumve nabi kubera ko mbaje abantu muri diaspora ndibo ndibo bibandiho at this point ugiye kureba umuziki urimo urazamuka from one level to another why turimo turabona facilities izo twatabonaga mu Rwanda turimo turabona qualities z'ibintu video wise turimo turabona means zo gukora indirimbo kuko turakora ubuzi busanzwe ubundi busanzwe so dukunda ubuzi tushobora gufata amafaranga dukora mu bundi buzi busanzwe tukayambitsa mu muziki ugashyiramo ikintu cyiza gifatika ariko mu Rwanda kuko hariho iyo uri mu Rwanda kenshi you are a celebrity so ntabwo wajya namukoreye mu biro kazi kandi gasanzwe sinkanga hehe nobody cares ariko home they care Africa they care kubera yuko yonje nkakora akazi kandi ka shift cyangwa se ka nijoro akakumanywa kandi kose aya mafaranga yafashe nka investiza mu kazi Desire uramumagara for a concert amafaranga yanasubiza mu kazi numva nakomeza gukora so there's n'ubuzima tuba dushaka ariko nanone ubuzima buryo butworoheye gukora akazi now ugiye kureba neza at this point yaba indirimbo yanjye yaba indirimbo ya kavuye yaba indirimbo ya mede yaba indirimbo ya emi yaba indirimbo ya the band these songs are doing very well right now yeah ugiye kureba ya mungu is doing so fantastically well kuri chess muziki kuri TV channels zo muri East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda. Tubibutse rero ko iyi ari Precision TV nk'uko turi mu kiganiro n'umuhanzi nyarwanda Alpha Rwirangira ndi kumwe na mugenzi wanjye Bahari The Hearts. Mushobora kudukurikira kuri Precision TV kuri Facebook page yacu cyangwa tukajya kuri YouTube channel ukandikamo Precision TV. Ushobora kuzakurikirana iki kiganiro niba utari kudukurikirana live ariko rwose turi kumwe n'umuhanzi ushobora kumubaza ikibazo ushobora kwandika hepfo gatoya ushobora kulikinga Facebook page yacu Precision TV aho tubazanira abahanzi bagiye batandukanye ubutaha dushobora kubazanira undi ni surprise aho tugenda tubazanira abantu batandukanye haba muri studio haba kuri tele cyangwa se kuri field kugira ngo abanyarwanda n'aba East Africa batandukanye bose tumenye ikijya mbere tumenye abahanzi bacu bahagaze gute kugira ngo tuzamurane mu buzima bwa buri munsi bahari tugana ku busozo nagira ngo arufa mubaze kuri ya ndirimbo ya Mungu ndimo kugenda ndeba uburyo ndimo kugenda zamuka abantu bayikunda kandi abantu bayikundiye ibintu bibiri bayikundiye message irimo abantu bagikora ku mutima ubutumwa ko arufa kunda kuririmba ubutumwa cyane harimo n'ikintu kijyanye n'amashusho adasanzwe ari amashusho asigaye mbona musohora musigaye musohora amashusho meza ubundi bintu byose bituma tubwire ubundi uko urabona mu bintu bituma indirimbo muri no minsi igera aho igomba kugera hari ibintu bibiri quality of course ya production ndavuga audio akaba n'akabazo no quality ya video kuba ngo ushobora kuba ufite quality ya audio udafite quality ya video indirimbo ntahije so nuvuga ngo you would rather invest in video than much investment in audio ariko byose biragenda okay ntagisiga ikindi nimo kwambara ishati n'uwambara ipantaro yaba mvuga ngo imyenda ntabwo ari complete ariko iyo wambaye byombi bikaba ndabona uberewe uri complete kubera ko wambaye ishati nziza wambaye ipantaro nziza so amashusho rero ibintu turimo gukoraho turabibitsa amafaranga menshi ariko ukabona bitubyarira umusaruro so kugira ngo tuzamurire umuziki w'u Rwanda tugeze ahandi ni uko tugomba kugera kuri nivo y'andi mashusho izindi video zaho zigira nk'aba Nigeria bamaze kuturenga Tanzania bamaze kugera kure ahandi hose natwe rero tugomba
kwikorera imbaraga nyinshi kuzi ibyo ngibyo bimereza ishusho imwe nshaka kumenya cyangwa se n'undi munyarwanda cyangwa se n'undi mukongomani cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese uri aha ngaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ashobora kwibaza ese nk'abanyarwanda diaspora abahanzi b'abanyarwanda ni iki mukora ugira mufatikanye muzamurane ese muterana inkunga ese murazamurana ku giti cyane kugira ngo niba wenda ufite show runaka mugenzi wagusayidire nabibonaga mu Rwanda aho umwe yabaga ari launching yewe na nka album ugasanga yatumiye bagenzi be kugira ngo bamufashe ese nkamwe none wo abanyarwanda bari hano muri Amerika cyangwa se nahandi hanze ya Amerika mukora iki kugira ngo muzamurane hanyuma noneho ku giti cyanyu umuziki nyarwanda uzamuke utere imbere. Well, urabona muri ino minsi nk'abantu bari hano muri diaspora ntabwo dufite ibintu byinshi twakora, birahari byinshi twakora kugira ngo tuzamurane, ariko kubera tuba dutandukanye tuba turi mu masitizi atandukanye yo mu Kigali tuba turi ahantu hamwe. Ariko hano umuntu ari kuri umwe California, undi ari muri Chicago, undi ari muri hehe, so ugasanga kugira ngo tuzajye guhura hamwe kandi buri wese afite akazi ke gatandukanye, afite schedule bizima hano namwe mu schedule ziba ziri tight. So ariko urebye in general turashyigikirana, ugiye kujya mu ma Instagram yacu social network platforms ubona na postings za Ben, Ben ya postings na postings Medi, nuza kavuyo ya tuba tuzi ko nk'ubu ngubu for example urugero Medi agiye gusohora video mbambizi, iyo asohoye video ntabwo ngomba gutegereza nyohereze nuza artwork ye cyangwa mbambizi, iyo ayisohoye ndayifata nkajya nyishyira iwanjye, iyo nyishyize iwanjye aba views banjye bahita babona indirimbo ye. Iyo ni support tugira nk'ubu ngubu irimo gukura ni trending muri platform ya promotion. Alpha nk'uko bizwi Alpha muri jyewe numva ko abafani benshi ufite abantu muri Kenya, Tanzania, Alpha you are the most barakuzi cyane. Hano ko dufite abanyakenya benshi, tukagira abatanzania benshi, hari n'abatwe twavuganye, ese hari muri gahunda ufite umwaka n'abajejo hari n'abajejo bati oh is Alpha wo muri Tanzania, is Alpha okay we are coming ba Nelson baraje none bamaze Alpha ufite gahunda muri 2017 akanya Alpha nabonye ibintu byakora bwo bishobora cyane ubu nta ari kora bwo ufite z'abanyamahanga cyo cyakora bwo uyu mwaka w'ibihumbi 2017 ni umwaka ndimo ndashaka gukora nta guciye mu ijambo ubu ngubu nuvuga ngo twarabegereye, wa muntu wumva kuvuga uri mu Rwanda wose wakorana indirimbo na runaka niki byo nta wa mugani wa Bahati nkivuga ariko ko noneho ndi kuri tere nashyizemo akabaraga nkareba ko nabona korabo n'umuntu mu by'ukuri kambasubize mu buryo bworoheje cyangwa se mu buryo bugufi nari maze wabizwa nari maze imyaka ine hafi ndi mu ishuri kandi ko nkora rajishuri aga byose muri Amerika kandi rajishuri. So urumva kugira ngo rero ufate imyaka ine uyishyire umuziki ushyire ku ruhande none uza kumara undi mwaka umwe hafi y'igice nakora indirimbo. So this time rero ndimo kugaruka n'imbaraga, ndimo urumva ya Mungu yantangiriye neza, ndimo nzasubira no muri studio mu minsi irimo kuza ukwezi end of this month ndashaka gusohora indirimbo. So umwe umwaka w'ibihumbi 2017 abantu bitege ibintu byiza kandi bikomeye, collabs ntabwo navuga right now mvuge ni kanaka ariko igihe kigera zabwira abantu, kuko njye sinyankunda gupromising ibintu cyangwa mvuga ibintu ziko nzabazwa simbisubize, nkunda kuba straight and open as possible as I can. So ku bijyanye n'indirimbo n'akazi na project mfite abana ni nyinshi, hari You Complete Me, I Love Me Again, I Love Me Now, izo n'indirimbo zirimo ziraza. Complete Me, maze iminsi mbona ubivuga kuri Singamu bikanyobera kuko hari indirimbo nta ndirimbo iri mu Rwanda ya Complete Me. Hari indi ndirimbo y'umuntu witwa You Complete Me, but this is more inspirational gospel yenda kumera nka ya Mungu ariko reka ne kwi-explain maze iminsi ndi confused, Complete Me gani maze iminsi ndi
complete me. Oh, you complete me. Oh, you complete me. Yeah, you complete me. Who completes you? There's God. Someone there. Ah, okay. God completes us. Yeah. Okay. But you complete me. No, Bugango, Mujenge, when divide, Mujishutizo, Sizachio. Oh, I'm completing. When you use, when you go, when Don't waste your time. Do barimo. Ni abo bantu nyine barimo bari muri inde. It's part of them. Don't waste your time. Kubera yuko urimo questing umwanya urimo questing amafaranga nakugene kujya mu soye video soye ndimbo ugire gute byose na amafaranga niki aya mafaranga ushobora kugura mikibanza mu. Okay. You understand I'm being honest. Cyangwa afite indi mpano atabiza afite indi. Cyangwa afite indi mpano kandi hano. Wi kwiyumvamo kubera ko undi muntu Desire yakoze show ya Precision TV it's getting successful. We would have you vam, meaning boom vamo kind of the talent, yeah. But when you love it, just when you do it, it's a wrong way to go. Now, you need to say, you need category and the category of cavity. I never be you vamo kind of a show. Don't lose hope. Nutakas chizere, chibi no you vamo kind of show. And when you show boy, I'm not a cookie. The poor thing. I come to comment on Rwanda to take a cages up and have the beautiful. And you can know, you be show boy. Now you vamoco, Chima, what you call them. Oh, you vamo, where never that question. You fail like was called failures. In the hero, now one I need to potential. I come maybe by Grammy, Coro, challenges, music, media. Exposure, don't lose hope. Jenny, we don't want to kill you, Babon, you know, the Vanimu saying your own, saying, and Dragon did in bounded in worship and praise. I call on Jesaho, even Nadine's fit, Musanasha Gamahibe exposure. Yeah. So Munuagate Guacavidero, don't lose hope. Comeza, Dirajeza, Shakavano, Nibavarian, Austin, Changamu, Houston, had media people, Bashaki, by interview, good press. TV, baba connecting na mandi manu. Fight. Mungu kunda shima, mungu ya arumu petit. Wakoze jo, nogwe na hatendeze, but mwana kafitu murava. Kande, jone jo kunda shakwa producer, kani kolera, uli ya tukwande rapper. Uli ya wabungu mbalini mdi bali mdi na chomana mandi. Jesse. Yeah, ni mwana kwa di after zeal. Umuntu nka mucoma abona ko afite zira azana unique style yiwe ni persistence gusa cyo nabagira inama criticism muzifate mu buryo buri positive
nimuzifate mu buryo buri negative. Yeah. Kuko criticism ziratuvuna ariko iyo ubifashe ukayibyazamo umusaruro kujya kuri stage, kujya ku indi level. Murakoze cyane rero abakomeje kudukurikirana rwose, twari kumwe n'umuhanzi mukunda cyane, ndamukunda. Me too. Na bahati so nakagaruka kuri Precision TV rero, mwari kumwe na Dezo Stick. Na bahari mwakomeza mukadukurikirana no kuri YouTube channel, ushobora kwandika Precision TV ukareba ibiganiro bigiye bitandukanye birimo ubutumwa butandukanye ku buzima bwa buri munsi. Subscribe. Ukaba wasubscribinga rwose ikintu kikakugeraho utarinze wajya gusacinga. Urakoze cyane. Wenda nanjye nakongeraho. Sorry naguciye mu ijambo, nanjye ndashaka gushimira abafana bose bashobora kuza muri Austin, Texas. Baritanze babima wenda kujya mu zindi gahunda zabo, baza hariya kubishimira, kwishima, twarishimanye hamwe. Kandi Imana niduha ubuzima kugira ngaruke. Precision TV niba yarashimye ikangirika, cyangwa Precision Media niba yashimye ikongera ikahamagara, I'll come back n'umutima umwe nta kinakabuza. Ariko nanjye ndashaka kugira ngo mfatireho umwanya wo kugira ngo mbayobore muri social platform, social media platforms zanjye. Hari Instagram ni kuri Alpha nyine bisanzwe ALPHA agashyiraho RWI Rwirangira, ariko Rwiyongera. So Rwirangira ariko noneho it's Alpha Rui. Hanyuma kuri Facebook fan page Alpha Rwirangira. Hanyuma kuri Twitter ni at Alpha Rwirangira. Hanyuma kuri YouTube channel kugira ngo nzajye nsohora kari mbuga shyashya n'aka ka interview nzaga kubitaho. So kugira ngo namwe mushobore kubagera ku bafana, ushobora kusubscribinga ku mazina ya Alpha Rwirangira. And you should be able to watch all the videos, new stuff. Ufite YouTube? Yeah, yes, yeah. I have my own YouTube channel. I was surprised abahanzi bamwe bano ntago bagira ntuza zabo ku YouTube. Ufite bamwe bakoresha like groups. Yeah, you know, ariko nifuje ko na building iyanjye ishobora gutwara igihe gitoya, ariko after 1 year, 2 years to come izaba yamaze blowing off and you have your own channel, abafana bakurikiraho bakubaza utarinze kugira monitor y'undi muntu ubwira ngo go back and akurebere, somebody is asking this, somebody is ugomba commenting, ngaba commenting, ugomba responding, ngaba ugomba liking, ngaba. So urabakunda cyane rero kandi ciao ciao. Happy New Year. Ni Bahari, ni Desire, turabakunda cyane. All right, thank you. Happy New Year.